Arakora karabigi kuni rwose mukanye ntana batatu yaruta mu kinyage cyarutinga kamubagenda nyage cyaje muri nyazungu ishema ry'icaringanya n'ubukora nge maduru naho mashwaro gaje yambaye gurumbi ndo yaje gimashiro tinisa Beka nyindiwe ku mobayiro yawe ihomye mu matwi nagusuza ntiwumve uri muyaye ndeka myasiro ubu radio na televiziyo ubwiyunge imaze gufungura ndimo ndumva urugamba rwo kudutabara rugeze ngo radio ubwiyunge harye yo radio niyihegaye radio na televiziyo ubwiyunge ni umurongo uhuza kandi ugahumuriza abanyarwanda bose nta numwe usigaye ni radio na televiziyo yashinzwe n'intwarane za CNLD FRN kagira inkuru ngo yaba ari ya CNLD FRN none se wowe CNLD FRN urayizi sangiza abanyarwanda insanganyamatsiko ya CNLD FRN CNLD FRN ni umuryango w'abanyarwanda wiyemeje kwereka abanyarwanda inzira kandi kabajya imbere mu rugamba rwo kwibohora ingoma y'agatsiko iduhejeje ku ngoyi imigabo n'imigambi ya CNLD FRN yizwe neza nk'igisubizo gihamye ku mageza n'imitego itabarika agatsiko kateze umuryango nyarwanda icyo kivi kaminuza CNLD FRN yiyemeje kucyusa ifatanyije n'abakunda Rwanda bose n'avangura rishingiye ku moko n'uturere kandi ititaye ku magenzi y'umunyarwanda yagenze nizo ntaro mikwase njya numva zikoroza hiyo epfo mu ishyamba rya Nyungwe Izo narumikwa za CNLD FRN wumva ni abasore n'inkumi biyemeje kuruhigura kandi mubiri yabo niko mw'imbere ahubwo insinzi iri hafi kandi ni y'abanyarwanda twese murakaza neza kuri radio na televiziyo ubwiyunge mahanga ni ubumbye imiryango nicyo kiza turusha ibindi biremwa byose abantu tugasangira urupfu no kurama subiza agati mimpembero wibaze nawe bambe kumubano mu bantu bakunzi muteze amatwi radio na televiziyo ubwiyunge turabasuhuje nge ndi mugwaneza Rafiki uyu akaba ari umwanya w'ikiganiro cya diplomasi igice cyacyo cya kabiri aho turi kumwe n'intwarane nkuru madame Kanyana Kanamugire ubu akaba ari mu Rwanda ari nahatuye akaba agiye gukomeza kuganirira abakurikiye radio na televiziyo ubwiyunge kuri diplomasi yaranze leta y'u Rwanda mu gihe cya leta ya MRND na diplomasi ikorwa na FPR kuva mu 1994 Madame Kanyana Kanamugire watangira usuhuza abakurikiye kino kiganiro kuri radio na televiziyo ubwiyunge ukanabibwira Uwe mwenye makuru wa radio televiziyo ubwiyunge reka nongere ngusuhuze kandi ngushimire ko wongeye kutumira kuri radio televiziyo ubwiyunge
ngo nongere nganirize abanyarwanda ku ngingo ikomeye cyane y'ububanyi n'amahanga. Diplomasi burya niyo nkingi ya mwamba ya buri leta, kandi buri imiterere ya diplomasi ya leta runaka ni nayo igucira amarenga ya politiki y'iyo leta imbere mu gihugu. Niyo mpamvu mu biganiro byacu nzajya nkomoza kenshi ku ngamba cyangwa se ku mikorere ya diplomasi ya leta hanze mu bubanyi n'amahanga, noneho nkagerageza no kubisanisha n'imiterere ya politiki y'iyo leta imbere mu gihugu. Nko muri iki gihe, kubera diplomasi mbi ya leta ya FPDMI, ubu u Rwanda rwashyizwe mu kato mu karere k'ibiyaga bigari u Rwanda rutuyemo. Ndetse n'umuntu witwa umunyarwanda muri kariya karere ubahanyuze hose abaturanyi bahanyuze ivu kubera ubugome bwa leta ya FPDMI inkotanyi. Ubu abaturanyi b'u Rwanda, umunyarwanda wese witambukira baramwikanga bakamwitiranya n'inkotanyi, cyangwa se bakamukekaho kuba umudemayi, bakamukekaho kuba ari intasi ya leta y'agatsiko ka FPDMI. Ku nshuro ya nyuma rero, reka nongere nibwire abakunzi ba radiyo televiziyo Ubwiyunge, cyane cyane abaduteze amatwi muri aka kanya, ndizera ko guhera ku kiganiro cy'ubutaha bitazongera kuba ngombwa ko nirondora cyane. Ku mazina nitwa Diane Kanyana Kanamugire, ndi umunyarwandakazi, ntuye mu Rwanda, ndubatse, ndi umubyeyi w'abana babiri kandi nduzukuruje. Ni umunyamuryango wa Senderi DFRN. Abamboneyeho n'umwanya wo gusuhuza intwarane za Senderi DFRN aho ziri hose n'intarumiko za Senderi DFRN aho ziri mu birindiro byazo hirya no hino. Mwese nimukomere intwarane zacu mu rwengabo nyazo z'Abanyarwanda, nimukomere ku muheto. Twese abifuza impinduka ya demokarasi mu Rwanda turabashyigikiye. Reka nsuhuze n'abakunzi ba Senderi DFRN aho muri hose, mvuga nti uyu mwaka wa 2022 uzatuba ari umwaka w'intsinzi n'ihumure impande zose. Reka kandi nsuhuze Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi bose aho bari hose, haba hano mu Rwanda cyangwa se hirya no hino ku isi, aho bari mu buhungiro ndetse n'abo muri diaspora. Namwe nongeye kubabwira nti Uwiteka akomeze abahe kugira ishya n'ihirwe, kandi ubuntu bwe bubahe kugira ihumure impande zose. Reka nanone nongere ntangarize abatwumva bose ko muri Senderi DFRN nidusoza uru rugamba twatangiye rwo gusubiza Abanyarwanda gakondo yabo, leta ya Senderi DFRN izimakaza diplomasi ishingiye ku bwubahane n'ubufatanye bwa kivandimwe mu kubana neza mu mahoro no guhahirana neza n'ibindi bihugu, cyane cyane ibyo mu karere u Rwanda rutuyemo. Leta ya Senderi DFRN izafungura amarembo y'u Rwanda abanyamahanga bajye baza mu Rwanda bisanga, kandi n'abanyarwanda bose basohoke kandi bagarukiye muri gakondo yabo bidegembye. Kandi ubufatanye mu karere n'umubano uzira amakemwa hagati y'u Rwanda n'ibihugu duturanye bizahabwa umwanya w'umwihariko. Nongeye kubashimira Madame Kanyana Kanamugire. Ariko mbere yuko tuganira ibyaranze diplomasi yakozwe na leta y'u Rwanda mu gihe cya leta ya MRND na diplomasi ikorwa kuva mu 1994 aho igihugu gifatiwe na FPR Inkotanyi, mwabanza mukavuga muri make ku ndangagaciro za politiki zizi leta zombi imbere mu gihugu. Urakoze wa munyamakuru wa radio televiziyo Ubwiyunge ku by'ikibazo mbajije. Nk'uko nabivuze mu kanya, burya politiki ya leta runaka imbere mu gihugu ni nayo igucira amarenga ya diplomasi yayo mu bihugu by'amahanga. Kuva mu mwaka w'1995 MRND ishingwa kugeza mu mwaka w'1989 mbere y'intambara yo mu 1994 yageje 1994, leta ya MRND yari yarihaye politiki yo guharanira inyungu z'umuturage. Niyo mpamvu zimwe mu ndangagaciro za politiki ya MRND harimo ivuga ngo komine niyo shingiro ry'amajyambere. Hari n'icyo nyakwigendera Perezida Juvenal Habyarimana yakundaga kwita transparence.
mbese ikintu cyo kudakorera mu bwiru mu gihe kimwe ndetse haje kujyaho n'umugenzo wo guha buri mwaka mushya intego rusange urugero habayeho umwaka wo gutura neza cyane cyane ahegereye umuhanda ubundi ukumva ngo uyu ni umwaka wo kurwanya nyakatsi cyangwa se umwaka wo kwihaza mu biribwa n'ibindi n'ibindi ndetse burya n'icyitwa umuganda mu Rwanda burya umuganda wazanywe na Emerald kandi wageze akamaro k'indashyikirwa ikindi nakongeraho ni uko kuva mu 1995 igihumbi kimwe magana cyenda 1995 kugeza mu 1989 politiki ya leta ya Emerald yari ishingiye ku ntego eshatu ari z'ubumwe amahoro n'amajyambere kandi njye mpamya ko rwose iyo bataziramo intambara FPR Inkotanyi yo kuva 1994 navuga ko muri rusange ko izi ntego zari zagezweho mu Rwanda ku buryo ndetse n'ifaranga ry'u Rwanda ariyo ryari rifite agaciro gasumba andi yose mu karere icyo gihe imbere muri za 1989 mbere y'intambara 1990 idolari imwe ry'Abanyamerika ryari ritararenza amafaranga ijana y'u Rwanda noneho reka turebe zimwe mu ndangagaciro zihariye za politiki ya leta ya FPDMI kuva yafata ubutegetsi mu Rwanda muri Nyakanga 1994 kugeza aya magingo iyo witegereje usanga zimwe mu ndangagaciro zihariye z'iyi leta ya FPDMI zaranze ubutegetsi bwayo kuva 1994 kugeza aya magingo harimo kwimakaza ikinyoma aho ibintu byose aba ari tekinika imikorere ya leta FPDMI imaze kuba kimenya bose nk'umuravumba ku buryo no mu nkoranyamagambo z'igifaransa zo kuri murandasi muri iki gihe nk'iyitwa Dictionnaire de Francophone harimo inshinga nshya y'igifaransa yitwa tekinike yahimbwe kubera nyine iri tekinika rya leta FPDMI noneho nkoranyamagambo iyo irimo gusobanura iyo nshinga tekinike ari byo gutekinika babisobanura gutya truquer fabriquer de faux documents inventer de fausses accusations de fausses preuves en vue d'obtenir un bénéfice ou de porter préjudice à un opposant le supprimer ou l'écarter des affaires bakongeraho ngo ce terme utilisé surtout en Kinyarwanda sous son emprunt Kinyarwanda ou Tekinika n'est jamais utilisé en français parlé au Rwanda. Ikindi umuntu yakongeraho wenda nanone kigaragaza zimwe mu ndangagaciro z'iyi leta ya FPDMI ni ukwimura abaturage mu byabo ku ngufu bakajya kwangara nta n'ingurane bahaye ingero ni nyinshi twese turazizi sinakubwira mbitindaho abari hano mu Rwanda tubibona buri munsi n'amaso yacu kandi namwe n'abari hanze nabo ngira ngo bagiye kuri internet babibona ibintu kubera hano mu Rwanda ni byinshi muri icyo muri uru rwego harimo no guhindura abanyarwanda bacakara mu gihugu cyabo leta FPDMI yatwambuye uburenganzira bwacu kuri gakondo yacu yatwambuye ubutaka bwari budutunze itwambura icyarimwe ububasha n'uburenganzira bwacu bwo kubyaza umusaruro uberanye n'ibyo dukeneye mu ngo zacu ubwo butaka nyine batwambuye badutuje mu midugudu ku ngufu batabanje kutubaza icyo biteye icyo tubitekereza ngo dutange ibyifuzo byacu ku buryo ubu ngubu hano iwacu mu by'ukuri umunyarwanda ntabwo agifite uburenganzira bwo gutura aho yihitiyemo mu gihugu cye ikindi ni ukusanga leta FPDMI yaratesheje agaciro uburezi bw'igihugu yabutesheje ireme ubu abanyarwanda benshi abo twakwita Rwanda rugufi niba ushoboye kurangiza izo ngirwamashuri nta kazi aba yizeye mbese ni ukumva ngo barize muri iki gihe mu Rwanda abana benshi b'abakobwa bitwa ngo barize bayobotse YouTube mu rwego rwo kwihangira imirimo uzasanga kuri interneti ari ukwirirwa nyine biyanditse ubusa biyanditse ubusa nyine muzabirebe biyanditse amakariso gusa
bashakishije amaramuko kuri ba subscribers babo ibyo byose bikwerekaho leta ya PDMA igejeje umuryango nyarwanda iwusenye kuko burya imibereho y'abari n'abategarugori nicyo gipimo cya sosiyete muntu mu gihugu icyo ari cyo cyose iryo ni ihame rusange le principe universel leta ya PDMA rero yashegeshe umuryango nyarwanda iwucamo ibice bibiri bamwe yabahinduye ibivume niyo yahamuke abandi bafumbatisha ikibiribiri bikababeshya ko aribo ibereyeho ko batayifite butacya kabiri mu gihe agatsiko gato ka PDMA kari ku butegetsi kabahinduye iturufu ryo gukomeza gusabisha imfashanyo z'amahanga ku nyungu zako bwite rwose ngarutse kuri iki kibazo cy'abadamu urebye yegara ku isi yose mu gihugu icyo ari cyo cyose burya nushaka kureba imibereho y'abaturage mu gihugu nushaka kureba ubutegetsi bw'igihugu leta uko ifasha abaturage bayo uzajya ureba uburyo umwari n'umutegarugori wo muri icyo gihugu abayeho imibereho y'umwari n'umutegarugori mu gihugu runaka niyo izaguha ishusho nyayo y'imikorere y'ingamba ya policies imigambi cyangwa se imitegekere ya leta runaka muri icyo gihugu burya aho kandi ni ngombwa ko twibuka tukakamenya kuko abanyarwandakazi ubu ngubu muri iki gihugu cyacu bateshejwe agaciro ku buryo bugaragara iyo urebye nanone usanga nk'abagombye kwitwa ko bashinzwe umutekano w'abaturage usanga rero bahindutse abamotsi ba FPDMA ariwe birirwa baduhohotera twebwe abaturage mu ngo zacu mu nzira mu muhanda mu masoko hirya no hino nanone ugasanga bagombye kwitwa ngo ubwo none ku buryo rusange ingabo z'igihugu ubu bahindutse ingabo z'umuntu ku giti cye ndashaka kuvuga ko bagombye kwitwa ingabo z'igihugu cy'u Rwanda bahinduwe ingabo bwite za nyakubahwa Perezida Paul Kagame ku buryo yazihinduyemo umutwe w'abacanshuro aba mercenaires bo kohereza hirya no hino hanze y'u Rwanda ku nyungu ze bwite mu bihaka byo kurengera inyungu z'abamatsibihugu bamushyize ku butegetsi hano mu Rwanda. Madame Kanyana turabashimiye. Uwo yari Madame Kanyana Kanamugire waganiriraga abakurikiye radio na televiziyo ubwiyunge kuri diplomasi yaranze u Rwanda ku butegetsi bwa MRND ndetse n'ubwa FPR inkotanyi. Mwese abari bakurikiye iki kiganiro kuri radio na televiziyo ubwiyunge turabashimiye. Nge nari Mugwaneza Rafiki naho utaha. Amahane tukabindi mwe twese mu muryango z'uburya ryutagira inabi abantu tugasangira urupfu no kurama subiza gati mimbembero wibaze nawe bambe kumubano banu kundo kandi uje murama ukagira amahoro umunywanyi wa hafi niwe ubyara gutabarana no gufatanya niwe soko y'ubumwe bubonere abantu bambe umubano mu bantu Thank you.
iki cyarutu buntu nimbabazi mu bantu bambe umubano mu bantu umubano mu bantu nta cyarutu mushyigira nono kubinimwe bambe mu mubano w'abantu mu mubano w'abantu cyaruta gufatanya hakora kuri bambe mu mubano w'abantu mu mubano w'abantu